Yes, ni showbiz trend na none Jacobine waramutse gute? Naramutse neza, wowe waramutse neza. Eva, nanjye meze fresh. Meze neza nyine ariko ubuzima, ubana ubuzima ariko ubyuko kumva buranze. Ariko kubwizera ko meze neza. Ya umeze neza, meze neza nubwo habyutse hakonje cyane ariko ari kugenda hava akazuba, hava akazuba. Ya akazuba kari. Ari kugenda hava akazuba, ari kugenda hava akazuba. Ya kirere kigenda kimera neza. Turizera rero ko mwese aho mudukurikiye muherereye namwe mumeze neza nubwo nimba aho herereye hagikonje, dore nimero ngiyo urabizi ko dusanzwe tubigenza. Baba n'ibinkwakuzi twita dusoma ubutumwa bwabo mbere yuko dutangira kubagezaho amakuru tukiva kuri Quote of the Day. Murabizi abantu b'inkwakuzi bari hafi twita dusoma ubutumwa bwabo. Rero turizera ko mumeze neza, twandikire utubwire aho uherereye ikirere kimeze gute. Bimeze bite waramutse uyu munsi no ku munsi wa kabiri w'icyumweru. Wowe waramutse gute hano ahenshi haguye akavura? Yego. Ngo nakangutse kwa kundi ureba kuri WhatsApp ukabona abantu nko muri groupe ngo haramutse w'ikirere kitameze neza kandi ugasanga niba ari no muri Kigali. Yes. Ariko nta wamenya, ushobora gusanga iwanyu umeze neza. Utwandikire utubwire wowe dutangiranye. Yes. Chap. Quote of the Day. Tuba turi live kuri Facebook, katubanze tujye tunabibutsa. Tuba turi live kuri Facebook ndaye no kwandika BTN TV Rwanda. Nyuma y'ikiganiro kihita kijya kuri YouTube naho ni BTN TV Rwanda. Ushobora no gukurikirana n'izindi mbuga nkoranyambaga zacu, ariwo kuri Twitter naho ni BTN TV Rwanda, Instagram ho ni BTN TV 250. Hanyuma abantu baduha amakuru agiye atandukanye ari kubera aho muherereye turabashimira cyane. Hari umuntu waduhaye inkuru turi gukoraho Jacob mu minsi mike iri imbere, murazi kubibona. Yes, niyo mpamvu rero namwe tubashimira. Reka tubibutse ko account zacu zisanzwe kuri Instagram nitwa Eva Eritier na Jacobini Kasi. Cyangwa se Grace bitewe nuko ubivuga igifaransa cyangwa se icyongereza, hanyuma ugakora follow DM zose turazisoma kandi tukazisubiza nk'uko bisanzwe. Rero reka tuhite duhera kuri Quote of the Day, ubundi tuhite dukomeza n'amakuru abagezweho mu myidagaduro. Yes, Quote of the Day y'uyu munsi ni amagambo yavuzwe n'umwe mu bagabo bakomeye kuri iyi si, Jacob. Umugabo ni Jack Ma, akaba yarashinze cyangwa se ari we washinze Alibaba. Uru ni urubuga rukomeye ruri mu za mbere rwose hano kuri iyi si dutuye mu bijyanye n'ubucuruzi bwo kuri internet. Ndi wumva ngo nshobora kuri internet, nshobora kugura iki ngiki, nshobora gutumiza iki. Uyu nguyu ni umwe mu bakire cyangwa se mu banyemari bashoboye kuba bashingwa uru rubuga rukomeye cyane kuri iyi si. Hanyuma rero ajya agira amagambo y'ubwenge cyangwa se amagambo ashobora kukuvana hamwe akakugeza ahandi. Yes, amagambo yo kukumotiva, kugusubizamo agatege, na cyane ko iyo ukurikiye ubuhamya bw'uyu mugabo akubwira ko ibintu byose yabitangiriye kuri zero. Ntabwo yavutse mu muryango ukize, nta bene wabo bakomeye bari bamufashije, no ni we wenyine yahereye ku busa. Uyu munsi akaba ari umwe mu baherwe bakomeye kuri iyi si. Rero quote y'uyu munsi yagize ati: if you don't give up, you still have a chance. Giving up is the greatest failure. Navuga ngo niba utavuye ku bintu cyangwa udacitse intege, uracyafite amahirwe. Kubera ko kureka ibintu ngo bigende ni ko gutsindwa, niyo ntsinzwe. Niyo ntsinzwe ya mbere ikomeye kurusha ibindi byose. Ushobora kubona ibintu byanze ariko ugakomeza ugahatiriza, ariko iyo uvuga tapu buriya biriya ntabyo nshoboye n'ubundi si ibyanjye, iba ariyo ntsinzwe ya mbere. Ihere mu bitekerezo byawe atari uko wananiwe koko. No, igihe wahereye mu mutwe ugahita birangira, hari igihe uhita ucika intege, wenda haburaga isegonda rimwe ngo bihite bicamo, wowe ugahita ucika intege. Buriya ucitse intege, ibyo wakoze byose biba bibaye zero. Niyo ntsinzwe ya mbere ikomeye. Ariko
nudacika intege ugakomerezaho uracyafite amahirwe yo kugera kuri ibyo wifuza. So rero nahawe wowe udukurikiye gucika intege rwose ntabwo ari byo twifuriza nk'uko uyu mugabo nawe yabivuze. Reka tuhite twikomereza sasa. Ubutumwa bubi yes ubutumwa bw'inkwakuzi ati nyaramutse imbe bitumereye nabi n'amagiripe nge n'umuhungu wanjye hano twibereye mu kiyovu cya Kagugu ariko kazuba katangiye kuva Imana ishimwe yes abantu bo mu kiyovu cya Kagugu mwese turizera ko mumeze neza cyane harano ku butumwa busanzwe n'abantu banditse byihuse ati mwaramutse nitwa Emmanuel ndi kwirebera umudu makuru ya Kitoko ndabakunda yego ati ndopeti ndikabuga ewana izuba rimeze nabi kabisa izuba rimeze nabi ubwo ryarashe ariko hariya n'indi buri asusi mu merekezo y'iburasirazuba ariko hari watwandikiye ati ni grace imbe yirishe irubavu irubavu urumva ko biba bitandukanye hari n'inyamata nawo hariho imbeho hari umuntu watwandikiye avuga ko ari inyamata inyamata yitwa ishimwe inyamata timurakaza neza ubutwe nakabeho ahantu hose nyine ndetse ni muhanga uvuga ngo ahantu hose udufashe ni mu nce zikikije Kigali hose mu majyepfo majyaruguru iburasirazuba ni burengera bwa ahubwo uyu muntu rero uri kabuga ikabuga ni Kigali akaba ahihizwe ariko ni mukeye ni mu nzira zerekeza iburasirazuba ntawamenya abona buriya izuba nyine riri kugenda riza ariko aho ngaho hari umuntu wundi wanditse ati nitwa Media mperereye Masaka imbe mu nzira hanyuma reka tubane namwe rero mwicaye mudukurikiye natwe ntabwo turi bakonjeshe kuko inkuru zihari noneho ntabwo ziri butume umuntu avuga yifashe ntabwo bivamo hanyuma reka tujye tugenda the men ibibazo byabo biracyakomeza still nyuma yuko ejo Jacobine yababwiye ko byari bimeze mu kiganiro Badrama yakoze kuri Instagram na Lisudi kuri uyu munsi noneho etape igezweho ni Gahonzire etape wagira ngo ni tour ninde etape igezweho ni vaje ni felicio y'uyu munsi ushobora kwibaza ngo ejo twavugaga ibyo yari yavuze ntabwo nari navuze ku bya ntuze Gahonzire ibyo yari yamuvuzeho ariko yari yavuze ko rwose uriya musore cyangwa se uriya mugabo nta masezerano yari afite muri The Men Badrama muri cya kiganiro yaravuze ngo Gahonzire yari ari hariya nyine nk'umuntu wimenyerezaga ni nayo mpamvu nta masezerano y'akazi yari afite muri The Men. None uyu munsi Gahonzire nawe yavuze ati reka gute avuga ngo nari ndi kwimenyereza kandi ahubwo naramurushaga experience y'umuziki ti yaje kunshaka ansaba ko dukorana kubera ko yabonaga ko murusha experience muri uyu muziki none aho ibintu bipfiriye atangiye kwivugishwa ngo nari mpari nk'umuntu wimenyereza gute nimenyereza ndusha umuntu experience icyo nacyo ni ikindi kibazo urumva ko ariko ikibingibi ngewe byantunguye nyine ariko na Gahonzire ntekereza ko aho byamutunguye kuko wabonye ikiganiro yari yakoze interview yari yakoze mbere bamubaza ati ese Badrama umubona ute yari dokumanya lakini wari wamukojeje interview avuga ati njye uriya mugabo ushobora kubona nyine wenda tufitanye ibibazo gutya na gutya ariko mwemera nk'umuntu wafashije muziki kinyarwanda ari amafaranga ari umwanya yarabikundaga ku buryo umuntu ujya gushoramo ari amafaranga yose hari icyo yafashije umuziki kinyarwanda rero ndabimwubahira nubwo tutakomezanyije ariko rwose hari icyo yakoze ubu rero igikurikiyeho avuga ati wa muntu navugiraga urumva ubu ngibi ikintu kigiye gukurikiraho niho gusa nko ni nkihangana hagati y'aba bagabo babiri kubera ko Badrama we yemeza ko ashimangira ko biriya byabaye ari umugambi bacuze kugira ngo basenye The Men niko mu kiganiro yumvikanishaga avuga ati ni umugambi bacuze kugira ngo basenye ibikorwa mwakunze muri benshi bya The Men ariko tunaragambaniwe ariko mu minsi ya vuba
ndaza gushyira hanze kuri kose ndashyira hanze plani zabo n'ukuntu babikoze ubwo reka dutegereze Atwe dutegereze badrama gusa tukira aho ngaho mu minsi ishize ndi kureba post ngo mbasomere ibintu byantunguye ariko nyine nkabyihorera ati ntawamenya ashize iminsi ibiri umusore witwa RJ agiye kuri Instagram yiwe apostinga badrama ati nuko hari igihe umuntu yivugira akantu atagamije inabi yaba ababirebera kure batageze icyo bakora ni kuri iyi industry bagashaka kubyuririraho ariko uyu mukambwe to be honest nya nk'umuntu zibijyanye n'ama studio sinamukwene konkiraho gutya ati kubera ibapeshatu yamera ati bwa mbere mubona yaje iwanjye ahagana mu mpera za 2016 atavuga story ubundi ubwo navuga nti Around music ari kumwe na Safi bigaragara ko yari ari kwiga ikibuga akagerageza gutangirana n'abari wanje ndavuga Madiba wabanjirijwe na Marina abajemo nyuma nta wanze ko bari gukora ariko aho ngaya mupende Rama nuko yibagiye ko icyo yabonye wanje ari investment iyo gikora ntibyari kwanga hanyuma icya gatatu abahanzi be ntibagize passion ntibagize patience patience na wanga nabigeze bagira wene ko yafuze ngo ati umuntu ufite experience mu bintu by'ama studio nawe nyine ni gutya bibona RJ uretse afite uburenganzira bwo gutanga igitekerezo cye uko abyumva cyangwa uko abibona gusuba ikintu kitezwe ni ukuvuga ngo hagiye kubaho intambara y'amagambo hagati yaba bavuye muri The Men na boss wabo na cyane ko ubu ngubu The Men ni kuyoborwa na murumuna wa Badrama ari we Saf kapo ya mutwereka hariya kapo yatwereka murumuna wa Badrama yes uwo mutipe muri kubona aho ngaho ni murumuna wa Badrama akaba yitwa Saf Eric niwe ubu ngubu uri ku managinga The Men niwe managing MD yes ubwo rero reka twitege dutegereze turebe ibindi bintu bigiye kuzakurikiraho cyangwa uko bizakomeza kugenda ko natwe turahababereye kugira ngo tujye tubaha update z'aya makuru yose nk'uko twabyemeje muri Rizko Showbiz Evan amakuru yose agezweho tuba tuhababereye hanyuma tukiva kuri iyi nkuru ya The Men reka tujye dukomereza ku nkuru y'umutipe witwa Serge Iyamuremye yitwa Serge Iyamuremye yagiye ari muri gospel music cyangwa se indirimbo ziranya zikanahimbaza Imana ni umwe mu bahanzi babikora neza muri gospel banakundwa cyane abantu wigeze muri secondaire wigeze wararirimbaga muri korali abantu bo muri secondaire ntabwo mvuze ngo uko warukijijwe cyangwa uri umuntu ukora ko abantu bo muri secondaire akenshi mu boarding habaga hariho abantu drama team izayamba drama team rero drama team itarigeze ibyini ndirimbo zose za Serge sinzi uko byari bimeze iyo ntabwo yari ishoboye kuko Serge niba ari uko yari urubyiruko yajyaga ku nyine asa ubona yenda gusa simbizi ariko yakunzwe cyane mu bigo by'amashuri indirimbo ziwe zikaba zizwi n'ubungubu zigenda zifasha benshi hanyuma uyu musore rero ku munsi w'ejo yashyize hanze indirimbo nshyashya hagati aho tukaba twifuza kumuvugisha bitewe n'andi makuru ari kumuvugwaho hanyuma iyi ni segment kwanza tunabazaniye nshyashya igiye kujya ibageraho buri munsi yo kuvugisha umwe mu byamamare dufitiye inkuru ku munsi ibyo bikaba ari mu buryo bwa surprise call akaba ari n'abantu bamuvugaho tukavuga kenshi tukavuga ngo byagenze gutya yes niyo mpamvu tugiye kujya kumenya tumenye ni ukuri ibintu biri kumuvugwaho cyangwa se we arabivugaho iki niyo mpamvu tugiye guhamagara Serge ubundi akatubwira
ko bimeze nuko mbona gufata telefone sanga yabakiryamye bura izindi gahunda nago nago byoroshye turamuhamagara inshuro nk'ebyiri inshuro ya mbere biranze reka twongere tugerageze rimwe bundi turebe nibyanga turababwira uko bimeze turakomeza n'izindi nkuru ariko Serije nyaboneka Serije kigihe ari butagenda na telefone uracyari zabaye fix ni telefone zabaye fix ikibazo ikibazo ku murongo wa telefone Serije dukomeje kumubura komeje kubura uyu musore. Okay, twagiye. Sironge yivuye hanyuma. Twagiye inkuru. Kuba tumubuze ntago biri butubuze kubabwira inkuru iri kumuvugwaho itandukanye no kuba yasohora indirimbo. Uyu musore numwe mu bantu badakunda kuba open cyane ku itangazamakuru. Ariko ntago ari wenyine abagospel benshi. Abagospel benshi buriya ntago hari ukuntu bitwara ku itangazamakuru ubona batuje bose ntazanashayisha nagiye kuvuga ibintu byinshi reka turinde umunwa wacu yes hanyuma Serge ari gutegura ubukwe mwibanga rikomeye kinezeza nuko ibanga rikomeye twebwe showbiz friends ni amabanga akomeye twe tugira fakwa twabimenye kandi tubizi ko ufite abakunzi benshi baba gukurikiye tugomba kuza hano tukabivuga Serge rero n'ubu ngubu mpamvu zo kwanga kutwita buri abasanga yabimenye cyangwa ntawahamenya twaje kuvumbura ko uyu musore ari gutegura ubukwe bwe bukazaba muri uku kwezi kwa gatanu turimo uwo mukobwa muri kubona aho ngaho kuri screen zanyu niwe uri mu rukundo na Serge ubusanzwe aba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika izina rye twabashije kumenya nuko yitwa Sandrine akaba ari umunyarwandakazi ariko uba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ubu rero amakuru dufite rwose yizewe nuko aba bombi bitarenze ku kwezi kwa gatanu bafite ubukwe bagomba kurushinga PPP ubundi umuryango bakawubaka ubuzima bugakomeza iki kintu mu bantu bari muri generation imwe na Serge cyangwa se batangiye kuririmba muri gospel imwe ubona ibintu cyo kuba ku rugo nabo ya amajoro witeka sinzi niba nyine amasezerano yabo yarayigeje kure ariko bigoye kumva n'umuntu agize icyo abivugaho nyine ugasanga benshi wabonaga abantu nk'aba pasiyon bajya nko muri konseri pasita agahita ambwira ati mutabire bite bimeze bite muri konseri ariko ngubu batangiye kugenda wenda bisubiraho nicyo nari mvuze kubera uku bamubanjirije ba pasiyon akatwereka nyine bigahita bikuraho urujijo abibazaga ati Gabi nawe arabisobanura ati arabisobanura avuga ati rwose Pasiyo ntabwo twigeze dukundana nuko twabanye nk'abavandimwe tunakora umurimo umwe ariko nyuma nyine aho byageze Pasiyo yaje kutwereka umukunzi we ndetse ubundi imbogamizi yabayeho nuko hajemo Covid naho ubundi bakabaye baranarushinze nawe umukunzi wa Pasiyo nawe ni umunyamerika ni diaspora gospel diaspora ukuntu Eko witaka rwo rataga amasezerano bitatu. Oya, gabriya. Bana muri diaspora bamenye ubwenge basigaye bikundira nyine bashaka ba bantu baba bari mu mavuta. Ora ko kizwa. Rumba rero. Ni ba pasiana, pasia ni diaspora. Serge nawe ni diaspora. Buri abyanze bikunze. Mbonye nawe icyonzi cyo. Ni diaspora. Ibintu natekereza ariko biracyari mu bitekerezo twambi kumusha mu bitekerezo twikomeza Surumva rero ngayo nguko inkuru twe tubafitiye kuri Serge ni iyo ngiyo ni yuko ari kwitegura ubukwe uko tuzajya tugenda tumenya updates zose kuri ubukwe bwa Serge tuzajya tugenda tubibabwira nubwo rwose kubona amakuru y'aba batipe biba bitoroshye ariko niyo mpamvu natwe tuba duhari showbiz trend Pasiya Serge
nabandi nta wundi mu gospel uzahitwikira uzahitwikira ntabwo turamumye wawe undi wawe umtipe uyu munini cyane ukundana n'uyu mukobwa nawe yes ukundana na Tracy yeye n'abagospel nyine nabo nabagospel eh yadaramenye ako nibyo byiza wa je fresh aho hanze bari kugenda eh arunze bari kugenda bashinga ingo buriya ibintu biba ari turebye reka twikomereze nyuma yo kuva kuri Serge iyamuremye reka twambuke hakurya y'amazi magari gatoya mbere yuko dutangira gusoma ubutumwa bwanyu twerekereza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika uyu mugabo ni ikirangirire ku isi no munyamafaranga uyoboye abandi giye kitari gitoya biragoye cyane ko uwo ushobora gutekereza umuntu ukize ku isi n'umwana utazi n'isura ye n'umwana utazi neza uko babivuga ariko abazi Bill Gates ukivuga Bill Gates umuntu wese nyine ahita yumva ko ari amafaranga cyane niyo yubatse izina ari umuntu uvuga ati wenda nzi ko ufite amafaranga ati senge Bill Gates ubu niwe wabaye wagize Bill Gates ba ubu niwe rugero nyine kubanya amafaranga umuntu wese avuga amafaranga akubwira Bill Gates kuri ubu ngubu rero uwo ni umugore we witwa Melinda Gates bari bamaranye imyaka 27 babana nk'umugore n'umugabo kuri ubu ngubu bagize batya baratandukana buri wese acukwe cyanunguye bashyize babama hashize iminsi bashyize ku rukuta rwabo rwa Twitter babinyujije ku mbuga nkoranyambaga zabo zose Twitter Facebook bagiye bacisha itangazo kuko biragoye kubona umuntu utandukana n'umugore we amplice uri ku rwego nkuru nguru direct agahita ajya hariya ku mbuga nkoranyambaga agahita akora inkuru akavuga ati ngena n'umugore wanjye twari tumaranye imyaka iyi ariko twatandukanye ati ntitukemeza ko dushobora gukurana hamwe nk'abashakanye rwose ntago bakibana nk'abashakanye abo ngabo kubitekerezaho twasanze tutazakomeza gukurana ngo dusazane bavuze gukura abo abantu bashaje ntago ajya bemera ko ari ugusaza ona uwo ni umuryango wabo n'abana babo batatu abakobwa babiri n'umuhungu umwe kugeza ubu ngubu uyu muherwe n'umugore we bamaze gutandukana hanyuma gutandukana kwabo rero nca nyine n'abakire nyine ona we n'umugore we bafite fondasiyo bashinze iriya yitwa Melinda and Gate Foundation iriya fondasiyo bayishyizemo miliyoni hafi ijana na 27 gutyo z'amadolari niko gaciro k'iriya fondasiyo yabo noneho muri uko gutandukana kw'aba bombi bavuze bati nubwo twatandukanye ariko ibikorwa byose twari duhuriyeho bizakomeza gukora nkuko byakoraga ku isonga hazira fondasiyo kuko icyo kintu gikomeye kurusha ibindi byose ubundi abanyabwenge nyine nuko iyo ubonye n'itangazo ati ntago twasanze tutagishoboye gukurana nk'abashaka ariko partners muri business birashoboka ariko nk'abashakanye nibyo byarangiye nk'abashakanye twasanze bidakwiye nyine ko dukomeza ngo tuzasaza ikintu nabonye sha urugo ntabwo ari amafaranga sha ntawe bitabaho buriya urugo ntabwo ari amafaranga abantu biruka ngo ubona muri iyi minsi kubera ko ngafite nk'inote ubungubu ntabwo ndi buvuge ku bakobwa ahubwo abatipe arakubwira ngo umukobwa wese udafite akazi ntabwo twabana ushobora gusanga na billionaire rwose nimo bantu ni Bill Gates bo ntibatandukanye Bill Gates na Melinda icya mbere ni urukundo rwose tujye tubiseka ariko ukareba ngo umugore ubundi ngo icya mbere ni urukundo abantu bose ubundi bamaze gusazana bubahwe respect ku bantu mwese mwasazanye byibuze nimba mumaranye imyaka irenze 30 ebantu mwigurira akantu kabisa muri urugero rwiza kuko urumva nimba umuherwe wa mbere ku isi nawe yifata agatandukana n'umugore we ariko buriya impamvu banze no ntekereza ko banze guhita banagabana n'ibintu byose ni ukubera amafaranga buriya umugabo arareba amafaranga uyu mugore koko nyamwe umugore nawe akareba ati inkuru mperutse gusaba ngo impamvu nyine ngo divorce zishobora kuzagabanuka nyine n'abakire batajya bapfa gutanga ama divorce ngo abagabo baba bafite ubwoba bwo gutakaza imitungo ako nibyo
akemera mukamana nabo ariko imitungo ye nakeneye Yesu ubigira ngo nka Kanye West Kim Kardashian nibo ntibapasuye buriya ntibamuvumye ubu buri tuzareba Kanye West kazongera kuza ku rutonde rw'abaraperi bakize bizamufata ikindi gihe urumva rero nk'ibi bintu abo baba batandukanye nyine nk'abasirimu bucece biba bigeze bitya birabaye ibingibi mba mbona ari isomo ku bantu bose ko urukundo ntago ari amafaranga urukundo ntago ari ibintu ahubwo urukundo nyine rurigenga nta kintu na kimwe ndi rushingira urukundo rurigenga ya aleluya amen yes mbere yuko utangira kunyuza amaso mu butumwa hari umuntu hano bamwita Nadia yanyandikiye asaba ngo dusubizeho ngo kariya kantu ka Cut of the Day nati wari uri mu biki uhita ujya kuri YouTube nidusohoka nidusezera uhita ujya kuri YouTube urahita ubonayo ikiganiro cyose ushobora no kunyarukira kuri Facebook na BTN TV Rwanda ariwe gihe ona ubwo akundi muri secondaire n'umwarimu nyine usanga ubundi ntiwafashe note tini wari wagiye wari wakoze iki kuko yanyandikiye rwose aribwo kakivaho neza bawe acanye televiziyo abonaga Cut of the Day kagiye ariko nakundi wihangane n'ibidukundira turaza kongera kugasubizaho n'ugira ikibazo ariko ushobora no kunyarukira kuri izo mbuga twakubwiye ubundi ukareba ikiganiro cyose yes urakoze cyane dore ngako ubu nizere ko unezerewe ngo if you don't give up you still have a chance giving up is the greatest failure byavuzwe na Jack Ma Nadia ndizera ko wanyuzwe Jacobi wakomeza n'ubundi butumwa nta kibazo butumwa bugufi bwo bwabaye bwinshi ati bite niriwe ni André nibereye muhanga ndabakurikiye gusa twebwe harakonje ndizera ariko noneho ko twabanye neza ati bonjour Iva and Jacobi mwambaye neza rwose hano ikabuga izuba akazuba ni kose ariko haramutse yakonje mutubwira amakuru ya Davis D Davis iwe ni Anita ndabakunda cyane Davis D na Kevin Kade kugeza ubu ngubu baracyari mu maboko y'inzego zibishinzwe guys nimba mubakunda bari abasore mubasabire mujye mubibuka mu isengesho ryanyu mutera mujye mubibuka naho ubundi ubutabera n'inzego zibishinzwe niho bari gukora akazi kabo gusa kugeza ubu ngubu baracyafunze. Ati mwaramutse nitwe Emmanuel ndi kwirebera umuntu w'amakuru ya Kitoko. Yes, Kitoko twarayakubwiye ushize twavuye ko ari kwitegura ego twavuye ko ari kwitegura kurangiza kaminuza mu cyiciro cya gatatu masters. Yes, nibyo bintu bimuhugije ubu ngubu. Ati mwaramutse neza Jacobine ndabakunda cyane twebwe ku gisozi ariko ndumva ubushyuhe ari danje ego akazuba akuzwa dushobora kuba twagize hanze akazuba kahageze cyane ahantu tuba turi ntabwo inkuru yaratanze ahantu batanze inkuru ubwo ntabwo mbisoma yes ego turaza kubireba abantu bari gusaba amakuru ya Davis yindi bazaba yabonye ati mwaramutse nitwa Bolingo ndi ku Kinamba muri Salo sha mwambe neza ikiganiro cyane turagikunda ku haje murakoze mu dushushye murakoze abantu bose bari muri Salo batukurikira bari muri Salo de Kwafira bari muri restaurant umuntu uje wanyandikiye mbwiye ati buri gihe ngiye ahantu ndira abari kureba showbiz trends mwese muri abantu b'agaciro cyane ahubwo sinanyibutsa baba tipe y'abashuti bacu hano bitwa One Love Family ni ihuriro ry'abakwaferi bakora mu masaro batunganya imisatsi y'abagore turizera ko mwese aho muri mumeze neza cyane mukomeze mugire ibihe byiza ubutumwa wakomeza Team Morning Bavan Jacobi urasa neza kabisa Ivan nturakare ni hope tinazi mura
kare kahuye nsubiriza abafana ba Christopher bose turi kumwe. Yes. Ati ni hari ndi ntwari Mathieu irusize tumeze neza akazuba gatangira kuba turabakunda. Yes. Ni Mutoni Jacobine wampaye namba yawe koko ndagukunda cyane. Thank you so much. Imana ubashaka nimero inbox. Mujye kubukura Instagram. Ubundi wandike mu Jacobine Grace cyangwa se Grace ubundi wandike DM tuvugane nimero se ko nyine ari ni privé ntago watangira. Ati yaramutse ni look boy merereka ntombe Junyihanganira ugerageze nyine kwandika neza. Eh, abantu batajya basoma nyine imikono. Yes, ari hari. Ibari imikono. Inyuguti yonzeje. Inyuguti Jacob usko hari abantu badukurikira hano kuri Facebook nabo batwandikiye ubutumwa bwabo tutagenda tudanyujije amaso. Harimo uwitwa Turi nayo Jean d'Amour. Abadukurikiye kuri Facebook rwose murabona agaciro. Yitwa turi nayo Jean d'Amour yagize ati turabakurikiye hano Iburera murakoze cyane. Undi yitwa ni Bernard yagize ati ni Bernard ndi Rubavu ewan ikirere kimeze neza nubwo akavura kamaze kugwa. Undi witwa Johnson Brown nawe ati ndabakurikiye gatanu kuri gatanu turi kumwe reka mwese tubashimire namwe mudukurikiye kuri Facebook. Ati mwiriwe ni Moise mu gatsata umugore wanjye ajya mu nzu ategereje amagare mwatubwiye ageze mwene mujye mu nzu kuri KBTN TV ni mujye kure ukawinjya no hanze ntago ari buhace ko ni mundi nahaca urabonaho isegondari ariko wicaye kuri BTN TV rwose tubagezaho Tour du Rwanda live kuko mukanya bagenzi bacu wa Serena Gile baraba bagarutse muri studio ndetse n'abandi bari kuri tele batubereye bari gukurikira amagare harimo Keve Christian harimo Remy na Nepo urumva ni team nini rwose ntuje kure mukanya gatoya uraza gukurikira uko bimeze tugisohoka hano Jire na Wasiri bareta bagaruka bakomeza bagezeho uko amagara ameze murabizi kubera covid ntabwo byemewe no kujya kuyashungera ubu ngubu cyo nacyo Jacobi ntwanyanze ntabwo njya nangana ati ni Placide Placide ntabwo njya nangana. Yes, wareba kuri WhatsApp reba n'ubwaje kuri WhatsApp. Ati Danisha umeze neza muratwika kabisa. Urakoze cyane Danisha. Kandi ni DJ DP mwatwitse ni Kayonza bose bari Kayonza. Ayunga ati aranditse ati na Obedi ndi Kabuga y'Iwana. Ndi ntabwo bisomye neza turatubeshye. Urukundo rw'ubu ni amafaranga hanyuma se Julia ni urukundo ese urabona na Bill Gates ufite amamiliyari ayanguye yanditse ati ntabwo nari nzi ko azashaka bitewe n'ukuntu muzi umuzi muraziranye rero ku bwese yari yarakubwiye ngo ntazigera aja yose no hari umuntu udukurikiye uri muri Zimbabwe umuntu uri muri Zimbabwe yitwa Niyonkuru Samuel turizera ko meze neza cyane aho muri Zimbabwe udusuhurize n'abandi banyarwanda bose bakurikira BTN aho ngaho ndetse n'abandi bose bari hanze y'igihugu aho waba uherereye hose pfa kuba ufite decoderi ya Canal Plus ni kuri chaîne ya 388 ubundi tukibanira gatanu kuri gatanu ukoresha DTT cyangwa se DTH yes aho hose tuba duhari hanyuma Jacobi ndabona amasaha ari kutwirukansa amasaha ari kutwirukansa mugiye gukurikira amagare Tour du Rwanda. Yes, bagenzi bacu. Ni abantu bose mwatwandikiye abaduhamagaye nubwo mubizi neza rwose muba mushaka kwanduranya. Urabizi neza ko tutakira koze ariko ntabwo twakwe na namwe turabashimiye abatwandikiye mutwereka aho muri hatandukanye uko mumeze ndetse muduha n'ibitekerezo. Abaduhaye amakuru turabashimiye. Mukomeze mujye muduha kandi please. Hanyuma reka mbibutse talent byongeye byagarutse
nimba ufite impano nimba wifuza ko impano yawe tuyigaragaza tukayimurikira abanyarwanda byanze bikunze ntago wabura umuntu ukumena amagafaranga ufite impano nzima nta kindi usabwa ni ukwifata ka video kamasego katarengeje umunota umwe no kuvuga ngo katarengeje amasegonda 60 kandi katari munsi y'amasegonda 50 uvuga ngo ni umunota umwe tubivuze nyine bisanzwe kandi kwa gatandatu waravuga ngo ndagafata ariko kwa gatandatu bitegura impano ndadufata tukare rero n'ugufata ka video uri kugaragaza impano yawe warangiza ukokohereza kuri iyo nimero uri kubona kuri screen ukoresheje uciye kuri WhatsApp. Yes, ugetohereza ka video kawe ubundi kuwa gatandatu ku isaha ya 8:00 muri Amamara Showtime niho tuza kugaragariza utu video twose abanyempano bose hanyuma ukajya no kuri Facebook ugashaka page yitwa Amamara Showtime ugakanda like ubundi updates zose zikageze kugeraho neza cyane reka dushimire Kapo Irene Kapo wadufashije kugira ngo nyine tuyo dusa neza namwe ibyo twabateguriye mu bibagiraho nyine mubireba imbono ubone hanyuma nibutse abantu ko uyu munsi ni umunsi wa kabiri kandi twa dufite the play yes, kumugoroba kwitsa 11 ntubure turaba turi kumwe n'itsinda ryagafashe koko igira baga uri ngiye Ni bamwe mu matsinda makeya asigaye. Yes, hanyuma rero mwakoze mukomeze kunogerwa na BTN TV mukanya bagenzi bacu bagiye kugaruka bakomeze babagezeho uko amagare byifashe aho bageze nuko etape y'uyu munsi iribuze kuza kurangira. Mwakoze cyane.